This time around was bunch of women. Bunch of women surrounded in my room. Surrounded in my room. I shouted, "Jesus, what am I?" I don't know. I cannot bear this again. Let me go. Marriage is not doing I don't want that. peace. This is I will I want problems always. Basore, mwaramutse, mwaramutse basore, mwaramutse basore, basore, mwaramutse. Allah! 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 Ariko se agakobwa nkubita iki? Gukubita iki? Hasi nta mwabashanzwe nk'umuntu abasuhuje rimwe, kabiri, gatatu, mumwihorera. Ibyo ni ibi. Hanyuma se njye nyine ndakubaza, unkubita iki? Kuki ari njyewe uhisemo, akaba ari njyewe ukubita? Iki ngiki aricyo cyari kikwegereye? Nuko rero nabonye woroshye nk'ishashi, nakubita urushi ugahita utumuka. Kandi ikintu ugize Imana ni uko naje ntariye, nari kugushyira muri rushyi rwiza rwiza, nkahita nguta nko mu gishanga. Ubwo se wangezayo? Hatakugeze se ni he? Urapima irobo, ubwo urushya gukubise rwonyine ukikubita hasi atariye. Ibaze noneho yariye, ahubwo mu kabande ni hafi. Reka mbwire ntuze we. Ariko muko tuvuge ibintu dusubire ibindi, ushobora kuba utari umukobwa, uri igishegabo. Ngaho ubwire, nsubiza mwaramutse, nakubajije ibindi ntibikureba, wimbwejaguraho. Ntayo ngushubije. Jesus. Ngushubije mwaramutse utongeye ngo uyimbaze, urumva ntago naba nkoze ikosa. Mwaramutse. Kare kose se mwigiraga ibiki? Uziko rya minwa mwari mwayicayeho? Nde nande? Wowe niwe uri mu mugongo wawe, wowe n'aka ngaka. Ese ndi kumwe n'aka kanazi? Ntabwo namenyana nawe kuko n'ubundi baguhomye uri wenyine. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Nakubwiye ngo banza usubize wowe, mwaramutse. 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 Ahe wa mukobwa, wavuze icyo ushaka kuvuga, ukareka kwirirwa bankatsa nkatsa nkatsa. Vuga ibyo ushaka kuvuga vuba, umuntu yisubire muri gahunda ziwe. Ubu njyewe rero ukora amafaranga kuri interineti, ahubwo wowe gabanya ubugoryi, umbwire nkwereke sisiteme irimo irarya sha. Ubwo se usa n'uwariyera? Yemba nariye, mba nujuje. Iyo uza kuba wariye ntubugushijwe n'urukingo uhonze. Ako muko, ibyo ntabwo byari ngombwa. Bibaye ngombwa kubera urwo runwa rwawe. Ariko karya uzagira umunwa kugeza rya? Papa we napfa akabireka kugira umunwa, nanjye nibwo nzabireka. Papa amaso n'umutwe wacu ntaziwe. Niko numva muri abatwa n'inkono murazibura. Atwara imbeba mu menyo nawe. Icyampa nanjye bakakumubitira nk'urushyi nanjye yankubise. Uretse gato bakubitwa n'inkuba twakomeza. Ibyo ngibyo ntabwo mbigendera. Ubwo nkubwire muko, ibintu nkoreye, urataha ndakurya inyomeko ndeba aho utaha, ndagutega umushibuko uzataha nko ku mugoroba nkukurubane, nzagutaha nanjye mu gishanga. Hanyuma se koko nagukubitishije kwacitse? Ahubwo noneho ibaze nuza ugasanga nari mu gishanga, niwo uzajyayo. Ahubwo uramutse usanze yariye waba uri umupfu. Hari n'ubundi urupfu rumunukaho. Ako agakobwa, turwane. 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 Kandi njyewe ngubu turarwana. Urimo satanisha. Na n'uyu nguyu. Bamubwiye se akareka gukomeza kumenyera cyangwa mbikuzize? Hanyuma nubinziza nakugize ne, nshobora guhita ngenda nkamuzanira ibiryo agahita arya, agahita agukubita rwa rushyi yavuze. Hari umwe se bamukubitiye ku kabari yasinze, akagwa mu gitanda, akaba ari wo munsi wavukiyeho. Dore niyo mpamvu uri n'ikigoryi. Ariko karya uzi ko uri umunyabwenge burya? Ehehe, ntabwo wari ubizi ko ndi umunyabwenge se? Uri umunyabwenge kabisa. Njye ndi umunyabwenge ukomeye, n'isi yose irabizi. Ariko muvanze n'ubugoryi. Umunyabwenge wawe n'umutwe wuzuyemo igikoma. Igikoma nawe kandi kireresha abana, avuga ngo ni isosi, nabwo yaba ari avoka. Ako kigoryi cy'umuhungu, urabona ukuntu waneje uyu mukobwa? Guteza gute se kandi n'ubundi yari ngombwa kugukubita? Nkubita ubu uri kugenda usonga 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 musonga umusonga. Reka ye. Urashaka kaza no kumitana. Turashize. Iyaba yakwicaga n'ubundi ntacyo wari umaze. Urimo satani. Njyewe maze ibintu byinshi, eh? Icya mbere. Iyi amasayo y'inka. Muziye mwese, mwaba muzi ibyo gatoya, ni iminota 2 yonyine nkabaza ikintu nabashakiraga nkakibabwira. Ngaho mvumva, utubwire vuba vuba. Ukavuga ngo sha utubwire ibyo utubwira vava. Karuka amezi nawe akavumbika umunwa mu ziko. Turashize none. Wa mukobwa we, watubwiye. Abwirwa inkuru mbi cyangwa bimve amatangazo akubika. Muceceke mbabwire ikintu nabashakiraga nigendere. Nyakubahwa mukobwa mwiza, ngaho tubwiye. Kubika agahanga mu mwobo. Kubaha kijwanga jwanga. Ako iki gikobwa, igihe umuntu yaba yahereye karakibwira ngo tubwire tubwire tubwire, ntabwo uri kumva ibyo ushaka kutubwira. Tubwire, niba udashaka kutubwira utubwire twigendere. Ndababwira ko mwagiye ku murongo kandi mugatuza. Ushaka ko utubwira twagiye ku murongo? Yego nyine. Urakomeze nk'ikigoryi bikajya. Reka mbwire satani. Reka mbwire ntuze we. Ngaho twagiye ku murongo, tubwire. Ese wari utari Ikigoryi nababwiraga gutuza, ntabwo ari umurongo navugaga. Batuje bakatubwira. Wese wazibye bakatubwira. Mukora hato twacecetse, tubwira. Wacecetse kandi urimo uravuga. Ikintu nanjye kubabwira rero ni iki. Don't want peace. Base bajya kubabyara ntabwo bari babitekerejeho, ni nayo mpamvu mwavutse mudashyitse. Sasa si useme. Sasa si useme.